Nkiri muto nari mfite ababyeyi beza kandi bankunda. Iwacu hari heza kandi nabonaga duhora twishimye. Gusa yari indoro y'abato. Akenshi nakundaga kubona mama ababaye, ariko akagerageza kunyereka ko yishimye. Mama yari afite ibikomere byinshi ku mubiri, gusa agahora abihishe ngo hatagira ubibona. Ababyeyi banjye bahoraga banyereka ko iwacu ari muri paradizo, ariko siko byari bimeze. Maze kwegera hejuru, nabajije mama impamvu ahora arira, arambwira ngo ni amarira y'ibyishimo. Ariko kuko nari maze gukura, nabonye ko atari amarira y'ibyishimo. Umunsi umwe navuye ku ishuri mpamagara mama nk'ibisanzwe, nsanganizwa n'inkuru y'akababaro imbwira ko mama yajyanwe mu bitaro kandi ameze nabi. Nahise nihutira kujya kwa muganga, nuko ngezeyo nsanga mama amerewe nabi cyane, atabasha no kuvuga. Nabajije dogiteri icyo mama yabaye, arambwira ngo mama we arwaye indwara y'agahinda gakabije. Narababaye mera nk'umuntu ugiye muri koma, ariko dogiteri arambwira ngo humura, umubyeyi wawe araza kumera neza. Reka nizere ko wakoze like na subscribe niba wakunze iyi nkuru. Iki cyari igice cya mbere cy'iyi nkuru yacu, dukomezanye no mu gice cya kabiri. Ntiwibagirwe kujya muri comment ngo wandike uko wumvishe iyi nkuru ndetse utubwire niba wayikunze.